se niko. Narero, umuntu wese uje mu mujyi wa Kigali, aha ndashirira inzara naha. Bakahita he? Aha se. Bahita mu nyubako yo kwa Mirimo. Ariko restaurant ifasha abagenzi kunyurwa n'ibyo n'amafunguro. Aha Mirimo. Naho bita kwa Jeff. Jeff. No, no, ubwo ni babiri. Hari Mirimo akaba na Jeff. Inyubako ni ya Mirimo. Bahitira kwa Mirimo. Ariko restaurant izi guteka, izi gukora ibyo izi. Mbese. Eh. Ariko wasomye agasose kaho ngo wumve. Ubu ni kwa nde hari? Hano bahita kwa Jeff. Restaurant Gozer. Gozer. Nakubaye wanze Kigali ukanga kubyemera? None se turategera he? Oya, uyu munsi ndashaka kurari wanjye. Mbese abatuzanye turababonye ko? Reka tubanze dushake bari abavuna mweto tubabone, niturangiza tubone ko. Naho naraye nongere ndare muri uyu mujyi wa Kigali? No tujye tutarangije umurimo watuzanye. Kwa watu mwenye chiyo busu. Aliko na chandara rako.
ngo kwa Jeff sha wakugira ibiri wanje none wonda sanga Juliana yiyavuye navuye yabimbwiye ngo natabone umuhungu we ngo feri ya nyuma ni mumazi ubwo kugara hangayitse yibaza aho umugabo yaraye nasurumva ari we wakwishimira ariko aba bantu bose bari hano ntaganze urimo kuko Bino tubanze turye. Ah uri mushaho. Ico nzi cyo turamubona. Tubanze turye ico nzi cyo turamubona. Bana banje ndamubona. Ah uri mu, nta uri mu. Turamubona. Uri ari rero kumubwire Foste. Uyu kigenda. Mbegi nasigaye mu mazi abira. Ari muzehi wawe. Ari papa. Yo nasize numva aho bakomere neza mu mukesha. Aho ndi mukesha ko ntacyo baye wa murongo. Kicekere. Ngewe ukuntu numva nteye ngiye muri ngewe. Ni izina ry'Imana ishobora byose. Sungiye kukubeshya. Sinarongora umugore w'abandi ngewe. Ese si wa murumuna wawe? Ni murumuna wanjye. Eh, nta kibazo. Ariko nagakiriwe. Ndakora cyo nagize amahirwe. Nagize urabonaga kwerere cyakitayere kimwe kinini. Umwe mwo ku gasante ndamu amfasha. Urumva aramuyoberwa. Nagize gutya mugeraho. Mugezaho ikibazo cyanjye. Ega muzere rana nyirukanye wira ntugire ngo. Reka gemwe nimeruka kirya gihe. Yaje kugera aho aranyirukana. Gemeruka kirya gihe nyine babikubwira ukabyanga. Nagiye mutera mubwira ikibazo ikintu kimeze. Ngiye no kugurisha aga telefone nari mfite arambwira ati se nugera mu mujyi uwo muntu ugiye kureba uramubona ute kimbere imfura rwose kinguriza amafaranga ibihumbi bitanu ngo mitema telefone epa ndaza ntiba epa nawambere umuntu muzima umuhanda yambwiye kumusangaho nasanze ahahagaze antegereje tujyana aho akorera turicara mbwira turaganira mubwira nyine kinzanye mubwira ko nje nkwepye mbese naje nk'impunzi uko navuye mu rugo nta yewe sinakubwira ngo iki ati rero ati ngo nakundi byagenda amahirwe ngira rero shebuja barahageze sinzi ukuntu binjiye mu nzu ngiye kubona mbona shebuja aramamaga ati ati ni wowe yambwiraga ndumiwe nyine sinamenye ibyo sinasobanukirwa ibyo ari byo ubwo sibwa yisama akazi riri aduka wansanze buriya ni buriya mucuriza hariya mu iduka ngatahiwe mu rugo usuka wageza amahirwe eh umbe iyo rwose no umugabo wibereye aho ufite umwana we ariko sa afite umukobwa shaka afite umukobwa mwiza rubanda barabyara ubwo se nta kintu ni mwiza ariko gira uti musinzi wenyewe kijyambere oya tekereza umwana w'umukobwa ushobora kuza agatasa mwana z'ijoro uzo yaba kiri umukobwa akararaho aho yagiye wiki nase bose mbira wowe wowe wonyu ugira inanga aho gero naragiye buriya muze ya dufaranga yarafite duke mara ntabwo naguma kwana nawe muri bura buzima yabana manda duteruye mba ndaje nashaka yaramvu ndabizi yaramvumaguye n'ivuma ariko ntabwo yamfata nzaza mfite akantu ka butike ncuruza nange ndabona burona kumeze neza eh oya nta kibazo kabisa barakumeze neza eba no muze wawe yaraguhize yaraguhize yaragushakishije buri munsi yatondaga mu rugo ntiyoze se mana Foste byamugende kebi azanyica ariko gusa ariko nange bitewe n'amakimbirane twari dufitanye na papa nta kintu nabavugisha nabonaga baje nkahita mbakwepa nkigendera icyabo kwari kongwa mukesha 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 mu gitondo mukesha ni mugoro wa mukesha apu numvise bindambe ndavuga ntoya nibwo nigira inama yo guhamagara ye
bravo. Omere. Kare kose si utandaje muri kirakira. Yiriwe? Yemwe. Yemwe bahana. Muraho. Yemwe oreza. Mukomere. Karibu karibu. Urari. Na mahoro. Neza urari. Komera komera. Eh? Na mahoro. Na mahoro. Yo muraho neza. Muraho. Komere. Komera komera. Bavuze. Aho neza. Uko muzi. Mukomere. Eh karibu muri sanga. I'm going to ask you to come here. Mukome. Murao, I come now. Mahoro, mahoro, mahoro. I go see Murao. Kanda abazungu babapangiye. Sicyo cyatumye atoroka? Ubwo niho ari. Akiriza abakozi ubusa.
Oya uri yabyanze bikunza zantu bari. Icyo gisambo. Nacyo ni cyatorongeye. No. Oya niba urabona uri amuhungu nyine uri handa bikunze. I mean yiriza bwa bwa koze ubusa kabereza ubusa. Narisisi we harahantu tujya duhurira pia muri nyabugogo. Muri restaurant gutya tujya turana n'imipira hano bita kwa Jeff. Kuri ya restaurant batugari cyangwa ni gozete. Muri gozete. Ni muri restaurant gozete. Aha nigeze kugura gacupa wowe turi kumwe n'umuntu. Twagiye tukarira agahembo kasirwa kazi. Uko gateje afite. Hariye nje mpuriye none narisisi inshuro nyinshi. Byanze bikunze ugaza ahantu baba bari niba yaregekeze no kubakoresha muri project. Buraza ahantu bati karahaze. Byanze bikunze tuzabona. Mutuze gusa mu mwaka no gacupa mu ruhuke. Uzagende neje araboneka sinabikubwiye araboneka waya kuva bari hano mu mujyi ugira ikibazo eh uyu ariko se niko ndasanga Juliana asanga Juliana arwishoye we oya atabonye umuhungu we ntabwo ndusubira amahubwo ndajya muri nabaro oya umuhungu we ikizero kigire cyeka niba bararenze uyu mujyi bakavana mu mujyi bakagenda ariko kuva bari hano mu mujyi ikizere ni cyose nzaba Uraza gutega imodoka nacyo. Turaza kuyitegesha imodoka dore. Tugende mu nyaruka cyane. Tango kasi. Iduka uyu munsi shaka kuza kujya ku kigo cy'imisoro kugira ngo uze kunsigarira urabikora byose ko nyirago mari urajya ku kigo cy'imisoro ugera ku iduka none sinzi ko nza kubangutera umwanya ariko mbabarire nk'umuntu utumwingira icyo nkibwira sibyo Akubundi kuri umukobwa mwiza. Niko. Ukaba ntacyo ubuze mu rugo isoko ntacyo abuze. Witwara gutyo kubera iki koko? Kuzi kuri umwana umwe w'ikinege wenyine so yabyaye. Ushaka kuzamutera agahinda koko? Uriya mwana mugendana. Icyo nzi cyo aragushuka sirivupure cyangwa se kimwe muri umwe muri mwebwe akabasha ukundi wakugerageje ukisubiraho ukazahesha so ishema mu bandi umunota umwe warangiye ushobora kugenda nta kindi ushobora kongera byambwe na byo ushobora umunota umwe warangiye oya nta kindi nongera ukabisa gusa ariko wasa Nakariya bagaturaguye hino no gutesha mu mutwe ni bazaguye. Thank you.
Ese ko umwana wanjye utamuzanye yanze kugaruka mu rugo? Eriwe. Oya banze umbwire iby'umwana wanjye uransuhuza iki? Umwana wanjye ubwo ngo uguje umuzanye cyangwa yanze kuza mu rugo? Yewe. Yewe, Yuria. Aha, ushatse urekeraho. Kigali yose na izengurutse nawe rarise. Twahebye. Kwashaka. Cyangwa ngo wagiye umutontomera kwa kundi kwawe. Mhm. Umuhabura. Sha. Iyo nza kuba navuze ibyatubayeho ntabwo wakambwiye utyo. Ariko urabyemeza nkaho wigeze wumva mutombokera. Aho? Cha niba uriyo nza no kumubona nka mutombokera basi neura byari kuba bihagije. Ubwo ngubwo nuko ngo kumbwiye. Nuko ngo kumbwiye kandi wa mugabo we ngiye wibinkubwira. Uri amwana wanjye utazana. Umunsi bamubitse. Humva bavuga ko yapfuye. Atagihumeye kuwabazima uzamenye ko nzajya kwiyahura. Kwiyahura ntabwo ari wo muti bibazo dufita ngaha muri uru rugo. Umva mbese iyo mvugo iki kwa nushaka ubyikure mu nyamara urumva. Ariko Yuria urambwira iki se unzanye umwana wawe? Icyo nkubwira ni ukuri nushaka ukure ya maso gose. Ariko buri sishya no Kwara hebye neza neza. Ahubwo. Gira bwango uzu te kwimwumba ati. Ariko sabaganya ndumva marayanda. Ndumva mu ndabicito bamwe. Yewe imbaraga zirakirise rwose. Yes, mwana. Bite ganza. Kumbona nta morale ufite byakugendekeye bite? Ukumbuye mu rugo? Shapi ntabwo ari ibyo. Niko, mbwira. Uyu mukobwa wa bose kuki yitwara nabi kuriya? Kuko ibimbajije iyo umubaza wenyine. Wabonye iki? Umwana w'umukobwa nta soni n'amacupa y'inzoga mu gitondo? Nibyo mbwira? Na se papa wamubyaye. Yaramunaniwe neza neza. Umukobwa wiriza papa ngo ceceka yakwitetesha gato ngo ceceka kumukoza urushyi byo nisakirirego birabujijwe. Yee. Ibyo byakuzanye gukontrola kora akazi kawe kakuzanye nta kindi icecekere. Ariko ntacyo byihorere. Ah, cyo ariko.